JP kiri gute se? Biracamo? Naribi. Kambe ngo nkubunyonga tashaye. Ibyo basha se. Yawa nabitu. Icyo abasaza nyine babereho man, njye muri nkunda ibintu biryohera man kuva na kera. Nkunda ibintu biryohera kandi urumva mba nakoresheje n'imbaraga nyinshi, mba mfite kurya ibintu biryohera. Gusa hari ikintu nashaka kukubwira man. Niba uri iniga yanjye kera, mbabarira ucyumve. Nshaka kukuvara ibyangwe kuva hasi ku mutwe kugera ku birenge. Icyo kintu uramfasha ukinkorera? Ndagufasha. Kandi abizi man, sinibuka cyajya ujya kureba wa mubebi nawe ko wasaga neza. Kandi nanjye ni umubebi ngiye kureba man. Ushobora no kunsura ugasha bisaba kugira ngo mbe neza. Ubu najyana yo aka gatariya ntabwo nakajyana. Nshaka kuba nsa neza. Usuri kumbona na bino bisheke na zino bombo. Ndaba nateretse hasi wa murezi. Mbe ngo ndabamubiye ntabwo bifashe nk'agafose ushaka kumbuta agafose ko man nkasa neza nyine tu. Urumva no umubebe uvuye mu mujyi arakubiye man, bisaba kugira ngo nyine man ubinkore nk'akazi tu. Akira nyine tu. Ndabigufashamo. Umeze chérie. Meze neza ndashima Imana. Ni byiza. Minsi myinshi. Ko wabuze none bitegura kujya gusura chérie. Nzajya yejo. Imyenda se we kuba uyibitseho uri ku cyango cyinshi. Umuntu ujya gusura chérie. Noneho chérie yarambwiye ariyatsaza yambaye neza nyine nkabona ko ari umutipe muzima. Ariko yarambwiye ngo nizajya kumusura ngo nje nzango nigize ngo nkureyi kugutira ikindi kintu kandi cy'ingenzi man. Ase nk'aka kantu nawe kuri uwo mugabo aka kantu man, umwana uvuye mu mujyi man. Kada. Ubwo se ntubyibwira? Ntabwo bibaho. Shaka ngo nize igi smartphone man. Gitaci cya danje ku buryo noneho azambona nkubiye man. Ewa nawukorera umuti ntabirenze. Ahubwo se nzabizana ryari? Nshobora no kubimana n'icyumweru wa murezi ubundi se ufite. Naba nagukubise nako ngako ukababeshya bya Clementine bya hano mu cyaro, sibyo? Urabizi mu mujyi. Uzi ko uno mwana yitwa se? Man, nkubwiye izina rye na box wawe nta kintu na kimwe wasiga. Byose wabima kugira ngo ngende nsa neza. Uzi ukuntu yitwa? Nzarikubwira nyine nibikunda kuko ashaka kuza akankotoza n'iki n'iki, ariko ndakwizeye tu ibyango byanjye ndabizi biba bimeze fresh. Kandi nyine ewan icyo uzashaka cyose nzaguhereza. Uri kubona aho ndi kurya ama super dip n'amahungu n'ibisheke. Mbese nyine bimeze neza cyane. Niki kikwizeza yuko si uwo muntu muri ko? Nta na kimwe. Kandi umva umukunda cyane. Igihe kimwe mbona yambaye nka mayibo. Ikindi gihe nkabona yiyakije nabuze aho mushyira gusa nyine. Yaransekeje ku isi yose iba. Ubwo uzi ibibazo mfite ndacyamwigaho. Njye abasore muri no minsi narabazinutswe. Nahuye n'umusore. Se navuga ngo ni imbwa y'umusore. Ariko ntugakunde kuvuga ngo umusore ni imbwa. Nziza. Umpaye ni iyihe? Ejo nzagende musure. Nambaye gute? Nzagende nambaye ipantaro, nzagende nambaye akakanzu nkuku, nasireye nzimbwiye. Njye inama ya mbere nabanza kuguhereza. Urumva? Kwiha agaciro nibyo bya mbere. Kuko kugutegeka ngo ambara ibi ngibi ngo kora ibi ngibi oya. Wowe uzambare ibikurimo ugende nk'ukuri, ugomba kuba uwuriwe kandi ugakunda uwuriwe. Nta mpamvu yo kukubwira ngo ubuse nimutandukana. Ubutaha niba byaciyemo umwana yemeye neza neza twanagize cyangwa habaye n'ikindi kintu uzanshake. Urya umureti urya iki? Ewa umureti ndawurya tu. Kandi unywa inzoga nayo maso yawe biragaragara ko unywa inzoga. Birenze. Man tuzahuza nyine reka njye kwitaho geto nkora agasuku n'iki n'iki ibintu byandagaye geto y'abajama se nubizi. Ngiye kubishyira ku murongo n'iki n'iki. Ariko dushobora no guhura bare nta biri buda. Kwa amafaranga ndafite man ubwiye nanagusigira na 5. Umuntu uzaba ugiye gusura nzajyanisha nk'amabara nyine rumva niba ari kwa gatandatu ngomba kwambara imyenda yo kwa gatandatu nkajyanisha utubara twiza nyine nta birenze. Ntabwo ufite umusheri wawe areshya. Murareshya wawe areshya. Birebire. Nta kibazo nimba mureshya. Sava. Duciye hasi. Bizaba ari sawa gusa ndaba muri no minsi anakwitayeho. Ikirungo ni cyose. Ntuba wanakinze sha banza nta cyane ufitemo sha banza kamera niyicare wa murezi ubundi se hano si nkaho ari mu rugo. Ese umusa mani dore nanakugwiriyemo nagukomye ku gisheke wenda nubwo aricyo nari nshoboye. Mani izi mbabura mwaramanitse sindebera wallahi nta nibyo twazimanitse tu. Aya ntabwo wabinkora mani tuvuge ko umwese ubu ufite iki mani cyo kurya basi. Ewa ndumva akurebye byose birahari. Byose birahari se biri he man? Ntawe ntukankotoze ndakamazi gusa man muri ghetto yo. Ntese ubwo ufite ibyangwe nubwo ntije nawe ndabona rwose nta subwo. Aya ni ibintu bishaka gusa mise none ubuse si bumvara man. Ashobora kuba ari ibiti. Tariyani sentire man cyakoze ndabafite. Zimwe njya mbona na ba Diamond man cyaza. Naka ngaka. Nese sibyo byangwe byonyine ufite man. Hava mu byabaye ibyanjye man wowe ugomba kumva urasigarana ibyo wambaye cyangwa se nguhereze ibi ngibi. Oya ariko nabyo ndabijyana mu rugo ariko ubu ngubu byabaye ibyanjye wabaye kadogo. Kuri rwose ahubwo hagiye inkweto bayitwa Air Force. Eta Air Force. JP umenye ko ndaba nabatwitse man. Baby wanjye. Nababajama bo mu mujyi babasazi bagize ute bashinutse. Sha cyo nzi ko nibambona nambona uburyo ndabanze. Ibintu byo kunyanga man icyo nzi ko byose arabikora tu. Byose arabikora rwose. Iyi Air Force najyaga nzibona mu ndirimbo sinatekerezaga ko nayambara. Gusa urankoreye man, urankoreye kabisa. Ubu ngubu nanjye ndasa neza n'amasogisi ndayatwara ubwo nyine icyumweru cyose cyangwa iminsi ngahe simbizi. Uraba wambaye gutyo wambaye. Ntabwo mbonye uri umujama. Esha cyakoze ntubizi se ngenda nagura man. Nubwo wenda bari super deep ngura iki n'iki bisheke ariko man na next man yabigenje neza. Reka tuba twaranize rego nubwo turi mu bukene. Hari Imana yaca inzira wakintu ukabona umuntu n'iki n'iki abonye imikorere tu. Ubwo rero twarabanye muri izi haso ntabwo nakwibagirwa man ugomba ubimenye tu. Abana ariko tuzahora. Nose ubu nakwibagirwa umuntu uryo naniza. Uziko na box uzajya ukajya uhiniza se. Ewa niba ngo uzajya wenda njye ubiniza man n'amasogisi byose ndatwaye ubyumve ewa. Nese nta gakote man. Gakote ko ntabwo sinakubeshya tu. Hanyumvira ndakinese ubururu rutaye ntabwo narujyana mu bantu. Gakote ko nakubeshya rakubitamo kano gapira. Reka nkubwize ukuri. No mu kimina cyangwa kwa kundi inama haba hateranye inama z'ababyeyi n'abana ntabwo kino gikote nakijyanamo kabisa. Use biragenda gute man nyine akajakete. Urakubita kano gapira. Cyangwa se kamwereke. Dutire wa mujama no murezi man. Hari umujama nayengiye kuvuga nshobora kujya gutira ikote ariko oya. Ni wowe wenyine ni wowe nizera ni wowe mujama wanjye sibyo ndabizi rwose ntari kabisa cyangwa nize kano ka emoji man ka Bob Marley wasigara n'ikisi none kuri iki kirutwa n'uyu reka ndeke man reka ndeke kuko ushobora no kuzaza kunsura ko icyo wambaye sibyo ntari man jya umbabarira runo rugi rube rukinze ibaze nta mwagutiye nk'akageto wa murezi even na sister na mama ntabwo yanyinjirana muri ghetto nzi ko mfitemo umwana cyakoze wenda ikiza nuko nta mwana wari ufitemo naho ubundi se nawe ibana muri ghetto ntabwo yakwinjirana nawe mana aka gafone ndaba nkaguhaye kuko uriya mu bibi ntabwo namuhinguka mu maso mfite ako gamoto kabisa uramereze none ngiyi irabikora man irabikora kabisa ariko ntaze kubimenya tu ariko nta naho muhurira man mfashe naze kubimenya ko nakuvaye ubundi ibi byangwe n'ibyanjye wibeshye ukaza nakunsura mu rugo wahita uba akadogo. Ntabwo wavuga ko turi amashumi wahita uba akadogo nkajya nkubwira nkajyana amazi dushe nkajya nkubwira habi nyine kuba careful tu kuba undi boss man bashobora kuza n'iki n'iki nshaka kumwereka ko ndenze nshaka kumwereka ko ari njye muntu wa danger muri quartier ubwo rero man cyo ngusabye nyine ewana kandi wabinkoreye merci kabisa merci n'umutanzangura nkuko namye mbikubwira kabisa akira rero. Kiri imbere mwana. Ukabirege. Reka nkubwire mama, reka nkubwire. Ufite neza. Mama ni wowe wanjye pe, sibyo? Inde nande? Ni wowe wanjye. Wowe nagusariye mama. Basi tukangana. Agacupa kamwe kose. Sinywa inzoga yewe. Mama ndakwinginze ni kamwe ukahita. Gera y'amahoro. Kandi nagukunze nabikubwiye kuva. Ubwo rero no gukundana n'iminsi cyangwa se urupfu. Abagore beza kandi nawe uri mwiza. Abagore beza. Ajya nahera. Uko wakibore. Nta ruzi nta. Ndangira inzira ntahera. Cyangwa ni mateke. Mate. Kuki utavugaho ndi gutaha. Nerekeza aha ngaha. Nahe. Umuko mutandane.